ni Ama G The Black akaba yageze mu rugo ndetse akaba garutse nyuma yuko yaramaze iminsi itari myinshi avuye hano ariko bakaba yongeye agarutse kuko societe n'undi ibikeneye bimwe mu bitekerezo by'abastar bacu ariko turi kumwe n'undi mugabo nawe utoroshye muri no umuzika nyarwanda ahangaha ni Ivani Impano numwe nawe mu bagabo bakomeye cyane reka tubahe no nakanya ariko turahera kwa Ivani kugira ngo none twa du freestyle muri za ndirimbo ze nyine nziza none abantu babanze bumve niba ari we neza niba na autotune ziba zirimo reka twikomereze bro Once again, Jesus, kundo maze shiri nyota. Ibyo ndabigukundira. Niva ni mwana. Kabisa. Amajini. Yewe. Se wese ni tubabwira ikintu kinyine. Cyo cyo kibazo cyawe harabafite ibitabarika. Yo, mu buzima tubamo tugira byinshi bituvuna. Ah, nuko bona tugenda tufite byinshi ku mitima. Yo, buri wese afite ibye kandi buri wese amenye ibye amaji. I'm not sure. Nini turi gusteragoringa kabira mu kibuga ariko umusaza nyine amubwira nti mwana ko ari da ryama cyo cyose ryama so ubwo rero Ivani ni twamenyanye nyine kuva kera cyane ariko 2012 ubiye 11 12 paradise forever paradise mico mico ari gukora ndirimbo so ubwo rero Muziko mwana urafashe ndabwo fashe nange kwivugira ko na 12 ubu rero urumva ko twamenyekera turi dufite umugambi umwe gukora music tuza kugira amahirwe nyuma y'igihe runaka kirekire tuza kugera kuri ya level wenda twumvaga mu bitekerezo ariko nungu hari ndi level turi kwiyumvamo twaje tunabiganira kabisa rero Ivani impano ahubwo ni Ivani impano cyane ni gutyo nyine biba bimeze twaramenye n'umuntu twamenyanye twari generation burya rukuntu bamwe baza bamara kuhagera bagaho umwanya abandi bakarekura ibyo bita kurekura ariko Ivani nubwo njyewe nagize abantu barekura bihuse cyane nawe batangiye kurekura kabisa Ivani imyaka irenga 8 mukora umuziki urumva njye nari nzi kawo gujeje ubundi nyine kubera indirimbo zawe ariko nazimenye ariko bigaragara ko wakoze na mbere mu gihe umaze imyaka irenga 8 hari ikintu se yigeze gitrack yigeze ukorana na Ama G The Black uvuga uti kabisa iki kintu twaragikoze wenda niyo yaba nta CD mu gifite kuko imyaka ishize ni myinshi oya twahuriraga muri izo nzira fet yabagirimo gukina struggles nanjye ndi muzange ariko nahoraga mwumva nari umufana w'indirimbo ze ariko nta ndirimbo twiye dukorana kugeza uyu munsi murabitekereza iki se kumbo nawe imyaka ibaye myinshi mwabagabo ya imyaka ibaye myinshi ariko kugeza ubuzima bugeze ku iherezo umuntu abagikora umuziki sibyo bro umuziki uracyafite gahunda uracyafite kabisa reka twibute cyane hari ibikorwa mufitanye wowe na Ivani harimo nabandi ariko ibyo bikorwa bikaba nubundi ari ni nko gufasha abanyarwanda muri rusange kubanza no kwifasha nabo ubwabo hari ukuntu utera umuntu ingabo mu bitugu ariko ari nuko nabameze Jacobin twihute kuri aka karirimbo ngira ngo usanzwe wona kazi wo cyane kundusha nabo barakaza ndiriko hari ndirimbo bwa mbere nkibona ngiye nabonye ari ibintu nyine hari nk'amabara y'umuhondo ndavuga nti rero usanga ari ya MTN abanza ndayihorera ubwo wasanga ari ukwamamaza ariko nyuma imaze kuyumva numva n'izina ryayo ngo ndamuratubwira igitekerezo cyayo aho cyavuye ubutumwa ifite kugira ngo n'abanyarwanda babyumve neza kuko harimo abasta benshi gufasha ni ukuba umuntu ubumuntu ukumva ko uwo muntu wenda uri mu kibazo ufashe buryo ufashe umuntu uri mu majye cyangwa mu kibazo ariko iyo wishyize muri mu mwanya we nibwo utekereza ko wamufasha kuko nawe ibyo bintu bishobora kukuba kugushyigikira rero gufasha
ndumva ari ibintu byibanze mu kintu kitwa ubumuntu. Mano, reka twigire kuri indirimbo mwakoze. Iyi ndirimbo igitekerezo cyazanywe nande ndetse ko mbona harimo abahanzi benshi. Ese aba bahanzi bose babashije kwemera kuza mu kintu iki ngiki cyo gufasha cyangwa hari n'abo bafinishije nyine ku bice bitubaka birya noneho akazamo noneho gutanga nyine n'amakarasi cyangwa amavasezi amwe n'amwe atandukanye. Ubundi ino ndirimbo ni indirimbo yo gufasha nk'uko twatangiye tubivuga akaba ari umushinga watangiye ariko njye nahamagawe na Sergeant Robert ari we coordinateur wa kino gihangano ariko akaba ari He the Universe Foundation y'umuntu bita Keza Keza Shadia niwe wagize igitekerezo cyo guhuza abahanzi nyine tukaririmba kuri icyo kintu uburyo urimo kuvuga hari ikintu bita kwishyura ugiye gukora nko mu ndirimbo runaka hari n'ikintu bita uburyo bwo kubaho wabona nyine ofite hari amafaranga nyine utakwishyura kandi ugiye gutanga ubufasha ntago wishyuza kamwe bivuga ngo indirimbo mwayikoze kabisa ku mutima ukunze ari ugufasha no gufasha yego yes ariko gufasha indirimbo yitwa He the Universe yego habanze indirimbo He the World Michael Jackson. Izo ndirimbo byahujwe bite cyangwa nta nubwo mwari mwabyitayo cyangwa mwarayubise nyuma nk'umuhanzi iyo uzihuje wumva bihuriye kuki cyangwa se bitandukanye kuki ubundi He the Universe ni foundation nk'uko twatangiye tubivuga ariko He the World ni indirimbo wari umushinga ariko nawo wo gufasha abantu bari babaye muri icyo gihe urumva ko bifite aho bihuriye kuko ari amagambo y'icyongereza cyane cyane nanone kandi bifite meaning imwe icyo navuga nyine He the Universe ni uburyo bumwe birasana ntago wibeshye ariko nyine nta abantu bayirimbye ntago ari bamwe I know noneho muhari kubivuga mu magambo nk'abahanzi hari ukuntu mujya mukora nyine indirimbo mukaba mufite gahunda yo kugenda muri tour ahantu hatandukanye ufasha abantu wenda n'abantu bakumva ubutumwa kuko abadiyo waririmbye ngo nufasha inufashwa yafasha right hari ubwo mujye mutekereza bitagarukiye ku ndirimbo gusa ugende gufasha abantu mu mwagiye aho hantu sinzi uko bizagera wenda turimo covid ariko si uwo mushinga umuntu ajya kwiga umushinga byahereye nyine hano ureba kuva mu itangira kugeza aho uzasoreza hari igitekerezo kitaba gihari mu gufasha mu buryo bufatika n'ubundi ni ibintu biri kuri ku ruhande rwa foundation ndetse natwe nk'abahanzi burya support yacu ya mbere ni uko twatanga message kuko turi abantu bumvwa n'abantu benshi ndumva ibizakurikiraho byo gahunda iriho aganiye na coordinateur Sergeant Robert Major Sergeant uramutse ubyibagiwe najya nibaza yose nayi kabisa umukuriye akanyenye Alfred ikintu navuga ni uko He the Universe nyine ni projet ifite continuité urumva tuzagira igihe cyo kujya guhura n'abantu bagafashwa tuzagira igihe cyo gukora amaperformance atandukanye tuwayo y'ino ndirimbo ni projet ndende ntabwo ari projet y'umunsi umwe cyangwa reka twigarukire kuri Ama G The Black ubundi niwe macapa Ama G The Black afite amafaranga menshi cyane Ama G covid cyangwa se urabizi lockdown itangira Ama G ariko buriya hari abantu bafashe cyangwa warabyibagiwe n'ubu ntibafashe n'ubu kibarwanaho uko njyewe narangije okay murashaka ko tuganira mu buryo bwa nyabwo bwo gufasha abantu kuko urumva ino ndirimbo ni umutima ukunze mwayikoranye bivuga ngo n'ubundi hari ukuntu wari usanzwe n'ubundi ni ukuvuga ngo ikintu naririmbyemo narababwiye ngo byaba ngombwa tugafasha na Somalia Somalia ibihari murabizi ariko ntabwo iyo bavuze ngo byaba ngombwa bivuze ngo nuko hano mu Rwanda byaba byo byarangiye byaba ngombwa tugafasha tugasagurira Somalia nayo tukayihaho so rero ijya kuri shihera ku rugo so ndi gufasha abantu benshi nanjye kabisa hari abantu ndi gufasha mu mahugurwa wenda yo kwiga gukora ibintu by'amafrigo hari abantu ndi gufasha mu bundi buryo nashaka kuvuga njye ubundi sinkunda gufasha umuntu njye kwifotoreza kuri uwo muntu ngo
Ivan ndi kumufasha. Yaciyemo kabisa. Ngwe oya, unamusabireho inkunga kuko ah nta nkunga, inkunga izarimwe. Nkuko nanjye harabari kumfasha. Ngo atanga nuko iburyo kwimosa niko. Niko bimenye. Ariko nanone mu buryo bwo gufashwa reka wenda kwibumoso kumenye. Kabisa. Beza Shadia nuri kumfasha. Ari kumfasha. Muri gahunda runaka zimwe na zimwe ndi kugenda nkora kabisa so ntago ibyo nabiceceka ndu umuntu utajya uceceka aho ngaho kabisa amajire katwigarukire no kuvuga ngo hari ibikorwa ufite byawe nyine bira bintu byo gugura abantu mu bijyanye na frigo amaji bira bintu bisaba iki sibirasaba iki kujya ubushake ubushake gusa ubushake Minervale na gizamenda siko chaka kubimenya nta muntu tujye twishuzwa tumwe mu gufi bwinshi abantu banditse kuri FB mu kanya nitubusoma reka tube social media mu minota mike yadusigaranye jya kuri social media cyase turebe nabo n'ubutumwa n'ubundi abantu baba babashije abagabo tubanze tugire byinshi twumvamo banabisubize dore ko abakunzi baba ari benshi banditse bahereye kare cyane hari uwitwa Rodi Chris ati nyiri neza dokombine na Blaze turi kumwe ni Rodi Chris mbariza majina Ivan Impano ngo bakunda kurya iki ese iyo bambaye neza bambaye bati ibibazo by'umuntu amaji afite indirimbo zinga yazuje ibintu byinshi ati agize amahirwe yo gukorana n'umuhanzi wo muri Amerika uyumva yakorana nande icyo ni icyambe duhere kuri iki reka duhere iyo cyangwa duhere kuri Ivan iyo nari umuceri n'ibishyimbo nta kintu wazumbwira kabisa Ikindi iyo nambaye neza mba nambaye umwenda w'akazi isarubetse cyangwa itaburiya mba numva meze neza ikindi ni umuhanzi umuhanzi wo muri Amerika umva wakorana nawe ni DMX DMX kabisa twagiye nanjye kubijyanye n'ibyo kurya ngira shwa nyinshi birangora kuko ibiryo hari ibyo umuntu yakundaga mu myaka yashize ariko ko umuntu akora bigahinduka ariko mu minsi ishize nakundaga ubugari n'akanya ubugari wabivuye ubugari n'akanya umuntu ashatse kwambara nawe yakwambara gute handi uba wumva ubere ufunze hantu mba numva mbere mba nambaye classic style classic ariko mujye musobanura mu kinyarwanda classic style ubwo nkanye ndi mu gicuku iri classic nageze mu gicuku usobanura classic style ubwo nagenda ngavuga ngo ibintu biri classic cyose uza ubibaje wabibona Eje ngavuga ngo mu minya ndiri classic style ndi gicumbi bahita bayibaye Nukubayambaye wenda mugakoto akavesta kamukaga kalvatu tunumutwa ngutwo wenda kamara nakagofero kumuntu biracyakomeje niyo singiza Salvatore timiriwe neza ndi Nyagatare amajikuki adaheruka gusora indirimbo bize biti ndayifite nzayisora ejo bwo ati aracyakora frigo se asanga afite yapfuye muri covid se wakora iki kintu buti na filme se yarabiretse confirme nayo navuga ko ejo bundi ngiye gukomeza nari narapoesheje cyangwa narahagaritse bitewe nyine n'ibi rega ni ku isi hose ntago ari amaji wenyine uranadukinira ahantu kandi hari abantu bava ahantu abakteri n'abaktrice tugahurira kuri tele tugakina harimo rero abava mu zindi ntara so ubwo ntabwo ari ukuvuga ko twabuze inspiration cyangwa icyo ariko ejo bundi imana nidufashe tuzasohora izindi ikindi kibazo hari ibibazo byinshi bya Madrid Black ati studio yagiraga yitwa Black Gang imeze ite ikindi umubaze niba Bruce Melody yarabaye umukozi w'iyo studio yabaye umukozi w'iyo studio iyo studio ntikibaho narayihagaritse kabisa yarahagaze nkomeze none se yose tubeshye oya nibyo ni ukuri abanyarwanda bacu ati Jean Pierre wa Yesu mukabagari turi kumwe mbariza amaji muti indirimbo zose wahanze uracyazibuka cyangwa hari izo nazo nibuka zose kuko hari ishobora kumbwira ngo freestyle ntange sinyibuka wagi ibyo nibyo bajije ariko abazo babashije amaji yadusubiza amaji
ugeranyije indirimbo umubare wose wacyawe ubwo indirimbo zawe wakoze ntabwo mwibuka rwose ntabwo byibuka ati nize imana Eric Meya kubera harimo korabo harimo byinshi ariko ariko izibanze ndacyazibu hari uruhinja uruhinja zatwararaje nyabaro umubare umubare si uwawumenya izawe wenyine kabisa uvuga uti zagenda nage na wagenekereza na kwestima nka abana ariko nta ni nyinshi ntabwo umubare waduha nibura hagati ya 56 twatubeshye ati ni yitwa Nizeyimana Eric Meya arababaza mwese ngo umufanizie ekipe je w'ikipe ntabwo nari nayifana nta kipe ndi gufana kereka nibaho yitwa Bener FC kabisa yisente tu Nubwo ivaniwa urafanye nawe n'izindi ndafana. Yani blebla. Leo sport kabisa. Numva ko bya ni danger ubu. Reka Jacobin turabutumwa ubiri bwonyene kugira ngo tunifurize abantu biye byiza ndetse n'abagabo babasezere bagiye n'icyo bisabira abanyarwanda muri rusange. Dore ko Majid Black sinzi wenda ivanini bafite nawe ibindi bikorwa muri iyi minsi bigiye gusohoka. Dore ko amajiwira yamuze kafi ibindi byishimo nyina gye rwabanye hari wabajije Ivan Impano umuziki wo kunyundo ngo wamariye iki umuziki nyarwanda kwigisha umuziki kunyundo ubwo nyira byanditse naba ariko niko byumvise kwigisha umuziki kunyundo byatumye hari ibintu bimwe twe wenda twagiyeyo natwe twagiye tumenya bitandukanye mu buryo wasanga hari ibintu zimu buryo bw'amagambo ariko utabizi mu materime technique operation kumenya ko akora ikosa n'uburyo yagikosora ndetse kenshi tubisangiza n'abandi kuko ubona mba bande menshi acuranga mu ma event atandukanye nayo ku nyundo ari waje kunganira umuziki nyarwanda muri rusange ikindi kibazo mbafitiye mwese ngene icyo ni cyanjye kuri ibyo twari tuvuga byo gufasha twarimo tuvuga uburyo ushobora gufasha umuntu ariko hari ibintu byateye ugasanga nka group ya WhatsApp umuntu ayisaba ndinga yabataye mu ka groupe ati tufashe abantu bantu agashyiraho na nimero telefone yiwe muhereza amafaranga hano hari umuntu ufite ikibazo ari ukujya kohereza amafaranga ku wundi muntu no gufasha wowe biri direct ikiza ni iki ni gute mu byumva gufasha umuntu binyuze ku wundi muntu mujye gufasha Jacobine mu buzima bwo muri yampaye njye abari njye nzajyana kwa Jacobine cyangwa se kwigira straight mukamfasha ibyo ngibyo kugufasha Jacobin se afite nawe ahantu ushobora kuyamuhera yego bishoboka ok ngabanza Ivan kiracanze ariko njyewe ntabwo uri kucyumva burya numva ko gufasha ni ugufasha njyewe ubwo buryo bwose nabukoresha mfa kuba bivuye ku mutima wanjye ikintu ndi aho ngaho turi bwo ndi busobanureho gato hari ukuntu tumeze hano twese mfite ikibazo pe muri kubibona ariko mwacicitse wenda Majiza Black agahita avuga ati ariko Jacobine akwiriye gufashwe rwose agakora aka group akavuga ati ngiye mujye muyohereza kuri nimero yanjye itumufasha kandi twese turaziranye ntabwo ari kuvuga ngo ni umuntu nababwiye tutazi ni byiza ko ushobora guca ku wundi muntu kugira ngo ufashe undi cyangwa ushobora ubishoboye wahita ufasha direct ubishoboye wamufasha direct amaji twagiye njyewe ntabwo najya gufasha umuntu ngo mbinyuze ku wundi reka ntegereye ahantu uwo muntu ari cyangwa se nta buryo mfite namufashamo Jacobin nimba ndi Nyabugogo ari Nyarutara tuve muri Kigali ari Nyagatare mwumva fone itariho nshobora kubwira umuntu witwa wenda Manueria ati ubu butumwa bumpere nde Jacobine ariko mfite nimero za Jacobine ni gutya Jacobine amafaranga ngayo aha ngaha impamvu wenda na feza araza kutubwira impamvu mbivuze hari ukuntu umuntu nkanjye mushobora kuba mutagize igitekerezo cyo kumfasha witurije ntabwo ari wabitekereje ariko amaji yagize iyo icyo gitekerezo cyo kubona ko nkeneye ubufasha why not tutabimunyuzaho kuko ariyo wazanye icyo gitekerezo uri kumva ari izihe mbogamizi zaba ziri wowe urashaka kunyuza ubufasha bwanze kuri nde use wabwirwa n'iki ko bwamugize yegura wafasha umuntu ukeneye gufasha ukamufasha byaterwa n'iki reba ok reka tubishyire muri mu bintu byihuta uri ku muhanda uri kugenda umuntu ageze gutya
nahereza Ivan n'amafaranga ngo yamerura mu why not utahereza Jacobine kabisa wani nabyari yewe ni gutyo meze nago najya guhereza amafaranga cyane kwabaye impamvu zituma Jacobine ntamuhereza amafaranga mu buryo bwihuse kabisa aba ukaburi kure cya telefone naniriho wahe de communication cyangwa tamayiji reka reka mere kuri Ivani agira ikintu isabira abakunzi be muri rusange ndetse n'abanyarwanda natwe tunasoza ya murakoze cyane ashimira ko mwatwakiriye uyu munsi kabisa ikintu nasaba abakunzi b'umuziki muri rusange n'abafana banje inzu umuziki wanje no gukomeza gu supporting ibikorwa byanje mfite indirimbo nshyashya itwaruzuye ni video yikizi ihanze ngo abantu barimo kunyira ko bayishimye bakomeze nyine bayisangiza abandi kabisa then birimo kuza imbere ni byinshi mfite ama video shooting mfite projet na band ngiye gukora ibintu bigari birishije ibyo nakoraga mfite imishinga minini album mwaka uta yasubiza umukinyo abagende mwaka tujenge umukinyo mu film njewe ikintu mfite muri njewe cyangwa se ikintu ndi gukora muri iminsi ni mu gikorwa cyo gufasha a part ya music ho nago ndimo cyane ariko mfite n'indirimbo ejo bundi ngiye gusohora mu byo kuwa kabiri nitwa gapfukamunwa urumva ko aba ikindi nababwira ngo abanyarwanda bakore cyangwa se bakurikize amabwiriza bari kuduha ibi bintu bya metero ibintu by'agapfukamunwa kugira ngo twirinde kino cyorezo kuko kiri ku cyatuzaniye isaga ariko intore ntago iganya ishaka ibisubizo kabisa so mu bisubizo tugomba gushaka ni ugukurikiza ibyo batubwira kuko ntituza ahana imibare y'abarwaye yafashwe nibyo ntitubizi ariko ahanini nitwe tubitera nimba utakurikije amabwiriza ibyo ku ruhande wenda nibyo mu buzima busanzwe ikindi ndi kwigi gushishikariza abantu gukora imirimo y'amaboko ubumenyi mfite ndi kubusangiza abandi uburyo bazagira nabo icyo bigezaho nta yindi nyungu ntegaye kabisa nimba ndi kandi ikindi kintu nishimiye muri iyi minsi abakobwa bari kunyemeza kuko abantu ndi guhugura ahanini n'abakobwa mfite atelier ndi guhugura abana ariko abakobwa urabona ko bari kubizamo cyane kurusha abahungu bakanabarusha n'ubwenge nabyo nzajya mbivuga abahungu bagira ipfunwe ryo abakobwa rega nabo bafite imbaraga tubyemera why not umukobwa kurusha akora ibintu birenze ibyo utekereza cyangwa kandi mwigiye hamwe kabisa so abanyarwanda twiteze imbere urubyiruko rwihangira imirimo ushaka amafaranga dukurikize gahunda za leta ibindi icyo gufasha si ukubivuga gufasha ni ukubikora kabisa so ubwo rero ni ibyo ngibyo njyewe simbivuga nko mu ndirimbo gusa nzi no kubishyira mu bikorwa Alright, reka mbashimire kuba mwitabiriye ubutumire bwacu uyu mugoroba byari by'agaciro kubana namwe. Reka rero dushimire n'abantu badukurikiye bose kuri uno munsi wo kwa kane. Turi kumwe ku munsi w'ejo kwa gatanu azaba ari umuziki mwisha amagambo azaba ari make ya DJ Colombe ari macuranga dore kuno munsi yacuranze gake cyane. Leisa. Leisa.